Haleluya. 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 Turashima Imana nka Yeriko TV kubw'ibyo Imana yadukoreye. Ni byinshi twagiye tunyuramo, ariko Imana yagiye iturengera. Muri uyu munsi turi imbere yayo, turimo tuvuga amashimwe yagiye dukorera, tuvuga kugira neza kwayo. Akanya nk'aka ngaka rero, turi imbere nka Yeriko TV. Hano ndi kumwe na crew. Uyu ni sister mutoya, uyu nawe ni petit frère, nubwo asigaye ansumba, ariko ni petit frère. Uriya nawe ni pianiste wanjye, bamwita Joshua, Joshua cyangwa se Joshua, nitwe ushaka iduwera byose byose nawe. Tugiye gutaramana rero igitaramo turarimbamo indirimbo zo gushima Imana kubw'ibyo yagiye idukorera. Ndagira ngo rero izi ndirimbo zibe ziba ndetse zibabere nziza mu matwi yanyu.